Kwese mukoro urangije kumesa. Usi niyo myenda yine yari mu nzu yo kumeswa. Yego niyo yari hari yanjye. Hasoni. Ubu yine myenda wabonye mu nzu yandi yonyine. Ukagicenga wanshinze. Nza mpere. Mpere. Warebye niyo myenda yo kumesa yonyine. Wanshege winshinze. Furiya myenda kandi uyinkesha. Nibeshye mbone hari n'umwe n'ikizi. Navuze ngo yifure. Yimese. Icaro yimese. Sinkavuga kandi ngo haguruke. Njya mvuga unyumve, sinkavuga ngo haguruke. Hasoni. Urafura twenda tubiri inzu yuzuye imyenda itameshe. N'undi munsi. Ntukajye umenya. Cyangwa nzakubene nta mazi wenyine. Anshege winshinze. Si, vimeze biti cyuci cya mama. Sister weze ke? Sha nuko nyine ndebe. Wait. Iyo myenda se nuri kufasha ngo umuntu kufasha. Ndebera nawe kuva mu gitondo no kuniriwe. Inda iguhaye. Sha ni mama pe. Kuva rero rero nyoko. Ndone se kare. Mama ho twamse naguhaze. Ndahaze se ndaheruka. Akaya meza binawe se umwe bagiye ko pamwe bagikaya kamana. Oya ndagaruka ngo bagiye kuko ari bo papa yatuzanye tugomba kumufata nka mama. Reka da. Nyoko yagumye ni gabucyo umusotwe ukayirirwaho. Mama wanje nyine wanyawe ntabwo yabikora ariko ngo papa yatuzanye nyine yabidukoreye. Gutu mwitanye ko atara kubyese ubu. None namwitande. Ngomba kumwita mama. Mukaso. Nani nje nagura mama. Ubwo niba nyoko ubona uri mukuru waje. Niko gahunda zimeze. Nibura ari nyoko. Ukwiza gurya Yesu mwami. Imyenda y'inzu yose. Sikabona bataye umutima w'umuntu nta umuntu bakigira. Kuri bafashe nk'akana keza. Ahubwo ngize mama. Asudi kuri kura nk'umutari. Uwariye. Sha kuva mu gitondo nta amazi. Mana ya. Amazi. Bivuze ngo nagura va hano. Biri wice hano. Ngaha narisoje gufata nzane yindi myenda. Ahubwo Imana ishimuraje wenda noneho ngiye. Umbabare ndinaniriwe. Ugera ubwenge ko yino ure gutera. Wowe kubera ari wowe ushoboye uragenda umunsaba ibyo kurya. Nese undaza kwirirwa amazi nyine ari gukora. Sinyoko se ugenda kugabura ko ni mbabajwe nanjye usunda bwende. Mama wanjye ko nzabona musize. Ako ntagira ukinjana. Nukumwe koko nukubwiye. Noise sufite nyoko. Nukumwe ngize amahirwe aho gukaburaje. Nezi ko byuze ugiye kundeba niwe yateze byuze ukanzana ibiryo n'imyenda nkayifura ariko byibuze narize. None nawe uramwumva. Wagiye kubute. Unsigiye nde. Isoni zirisha iki? Uburozi. Ngano no mu gitekerezo cy'ukuntu none ngiye kujya ndigeza mu gihe agiye ku ishuri. Anye nawe muko ninde? Njyewe. Ngewe. None ubwo ako uziko ninjye mukuru ndabyemera ariko ndusha ibitekerezo. Yegeye. Wowe nyunganira. Jiba nawe tuva mu gitondo ujya ku ishuri. Kukugira birutwa no kugira kiza. Baganye petse. Oya sister. Birutwa na baganye. Oya ntabwo. Gute umuntu agufata nabi. Nagugaburi amazi komisiyo igenda bigara gutya. Gaho se basi wewe mfashe. Reka nawe. Papa yazanye none tuzashobokana. Byagenze bite? Nduru mufite n'iki? Nicyo ubona kitagize. Nawe waje mwana wawe. Akanye so Imana mwiza. Oya koramo.
Oya yikubeshya kuva mu gitondo reba kuva mu gitondo sindarya. Noneho ngo umuvandimwe wawe. Gabanya ubushinzi. Oya ntabwo nakongera gukora nawe yaje. Itonde. Zana nawe. Oya ndabona nyoko nakwitaye. Wanjye aho komereza iyo baga hano wereke. Oya ntabwo ari njye nawe ninde ufite ijambo. Ninde mukuru muri uru rugo? Urugo n'urwawe n'urwanjye. Wibuke kwa rudusanze. Urugo n'urwawe n'urwanjye. Kwa dusanzemo. Sora dusanze. Uvuze reka ngufashe urugo n'urwanjye. ari se urwacu na papa. Oya uretse. Urugo n'urwawe na so. So yanzanye muri he? Yakuzaniye ngo ube umwunganizi we unabe mama wacu. Noneho hejuru yuko mudashobora no kunyubaha reka nkwereke. Oya. Azi. Suko hagaze. Nunkora iki? Sinyoko. Oya none se kuhagaze naturera twese se. Mwese mumaze tukapitanye. Muri Rwanda tukapitanye nta mafaranga arimo. Okay. Sana mbarekashaje. Fasha mbareke cyo gukora. Ndi munyubaha ndumubyeyi. Mwibuke ko so yanzanye aha ngaha mwari muhari. Impamvu yanzanye nuko yarayize. Muzamubaza icyatumye anzana. Itonde gato nze mbereke. Ako sister wanjye uriya mama turatuzana none tuzashobokana. Wasanga kuzana. Bamukunda batuvugisha. Bamwisenye ko se. Ataragiye gutaha. Aragiye tuzeje kuzana. Nase urumva ya mama wanjye wo gasigara. Je naka. Ntago mama yadusize. Aya ntago ari mama bro. Uneshe mutunda ndeganiriwe. Nawe se ni waje. Nawe waje. Inzu yuzuye imyenda arifurisha tubiri. Ubwo uje noneho ni muyimese. Akira. Fata. Fatwa so mwisenye nyoko. Iyi myenda mubura amaso mwayimeshe kandi yume. Mugire vuba. Kuva ndi umukozi wa hano. Nta kintu mvugana nawe. Nta magambo menshi. Iyi myenda imeswe. Ako none dufasha. Iyi myenda imeswe nta kindi nkeneye. Kuri kundeba gutyo. None se uvuye ku ishuri wenda ndagira ngo wowe ugire icyo mfasha. Ufashe iki? Namwisenye gose yifure nyine. None se utwabwiriwe tugiye no kura n'iyi myenda akatwajya mu nzu tumaze kuyifura. Uruko kubwirirwa niko kabi niyo yayo. Ese umuntu ndinaririwe ndisonze none ngo ngere kumesa ibyo. Noneho wowe genda mu nzu urebe ko ibyo kurya basebitetse. Noneho nzanire nge kwa ko unaniwe urakijya mu nzu kweme uniform uryame ngiye imyenda ndayisaga. Ako ukubizi ura mugoro ujye banateka. Ko ngiye guteka teka ibiryo bye byonyine. Bya wenyine nako. Uko biri kose niyo yabatetse ibyo gusa hari byasigaye. Aho kuba ugize umwana mwiza. Yemba nigize umwana mwiza ko manirirwanye nawe. Waje mu byo kurya byo ndabyumva. Indi basi sire. Indi basi hari imbere gato. Ndimo amazi yo kunyugurisha imyenda. Ako bundi ma kuki wagiye kare koko. Sandira nagenda yabisizemo. Isuku kundeba wowe. Wambeje ibyo mbese. Nyine ndagira ngo ujye mu nzu rero niba ibyo kurya bihari unzanire imbanze nke. Nkomeza akazi. Ko mwese mukangira umukozi wawe. Ndabira. None se sister wanjye uri kuvuga ngo bigende bite. Ahubwo ihangane benza niba basi nkomeza akazi. Cyangwa uzoje byo ngibyo rero. Yego. Uwase kandi ukubye. Naje kuramo uniform kugira ngo mbashe kujya kumufasha. Ndavuze ngo sohoka hanze. Jya gufura iyo myenda. Sohoka. Sohoka. Ndetse ndakora na uniform. Ntabwo ibyo bindeba. Sohoka. Cyo nshaka no kuri iyo myenda uyifura. Ndashaka ko iyo myenda muyifuri ku muhakiri kare. Ntabwo nakora na uniform. Ndavuze ngo sohoka. Ntabwo nakora na uniform. Kurimba. Ibintu ndi kuvuga ko byo mpano uri kubyo. Ntabwo ngenda afana uniform. Sohoka hanze jya gufura iyo myenda. Gira vuba. Isundi umuntu arafashonje. Sohoka mgenda mufura izuba ritararenga ibyo gusonza kwawe uraza kubyigaho nyuma. Sohoka. Ngenda ngo nafana by uniform. So ariko se uyu mwana ndavuze ngo sohoka. Ndabyanze. Umugabo ninde muri iyi nzu, umugore ninde muri iyi nzu, umwana ninde. Ndavuze ngo sohoka. Papa wanjye ahari ari ku kazi ntabwo hari kandi ndi umugabo muri rugo. Sohoka. Sohoka ibyasa ntibindeba. Icyo mpfa nuko ndi umugore muri rugo. Kandi nyumvira. Reka yera mbaye ndetse ndavuze ngo sohoka. Sohoka. Ndavuze ngo sohoka jya gufura ino yamwe. Aza kubibwira papa.
ibyo birakureba. Isuku batubaje iki? Anika iyo myenda hakiri kare. Bibwira so byase se birandeba. Vuba none aho nsohoka ahubwo mwayanditse. Asoni mwa mufira. Byose iyo myenda ngaho ni furire. Kaze ne wagize. Ambaraga nifite izo nkomera. Ibaze kana muje kunkura mu uniform ngo ndi gutinda kujya kumisa. Sijya nakubwiraga se nyine ngo kuva mu gitondo nta kandi kazi nakoze naho kwirirwa mu mazi. Niya ni myenda yeguze. Nani yacirimo. Yigo sha, nanjye n'ikintu cyane umujene n'ikibara ngo umujinya mwinshi cyane. Nanjye yo nani se ntabwo nayitesheje. Kandi ari mama wawe. Cyane mama wacu nyine tukatuzaniye ariko nanone ibintu abadukoresha no kurengera. Izo mazi rimwe. Guto haguze. Yego. Ani mbaga nifite ngewe. Cyane hangane nyine guje ibyo ari. Tebe ukuntu twarya. Sandaje. Okay. Aho wundi se iyo utinda mu nzira wari gusanga naheze mu myenda nanjye. Asundi nayo wahezemo. Sha nayihezemo ariko uko nari nihebye utaraza ntago ariko ntiyeze. Kumanye ndi naniriwe. Oya sha ihangana muri aya mazi. Tebe ukuntu twarya n'ubundi amasaha yagiye. Ahubwo njya muri kwikesha. Sha ihangana. Ahubwo njya muri kwikesha. Reka tugerageze tuvane hico wenda ntituze kuyimiguza tuyanikiraho. Ahubwo ihangana yemfashe twe ukuntu twarya amasaha yagiye. Naho ubundi se sha ugomba kwihangana nyine niwe papa yaduhitiyemo. So kwabaye gutya ibibazo wajya kurenza Mwana wanjye. yagenze Uzamujyamo. Wa mama nyine. Mukase Ni muka data. Mine nta kurya. Yagiye guteka ateka imiriti ya wenyine. Nukwiga dukoresha imirimo ivunanye kuva mu gitondo. None sister wanjye we. Na yakagize akajwi binezeze. Ikintu avuze ko utagikora direct. nakubwiye ndibana ahangaha mani niyishyurire nose undi waje ngo bigende uje kuba hano cyangwa se waje kumbwira Ntabwo nasubira kuri uriya mugore. Ariko none umva rero murangure iyo tugiye gukora mba hano muri ghetto yego nishyura 20 iyo haje igisaza sinkatira 30 arashibura oya. akaza nawe ubwo nimbomba ku kazi uri bugakora Oya. oya none uje gukora iki ngende inyoko gisase nzakwitanya ngende mubyaye se mana ntabwo nabyaye wowe nimba uje ngo dufatanye akazi ndajya ninjiza winjiza Nishyura inzu naje ngo nkore akazi. subira kwa Mukase Okay, basi kamukiye. Nta kibazo rero ko ibintu byose ko ntari kwa kuri uriya mugore. nta mukozi nshaka aha ni ikihe kivunanye ku buryo nshaka umukozi njya kwikora kwa Mukase nakubwiye ngo kugira ngo ntuducire kwishira ubona nsa nawe Ngiye mu bintu bice imeze neza mani. Rero ko nari ko wibana. bahabonye rero harabona guhishe Ese mutubona amayoga. Twari ko nyibona. siko giteze uracyataha bakaguha bya bikoma mana Ndacyabona ko nabonaga mama cyane. sawa rero tugiye gufatanya akazi urajya unywa byeri nikunanira winjiza abagabo nari urajya n'ubugofana 60-70 bazaga n'ibaki uri kubyumva utese Sikumva ndazabishobora.
urasubira kwa Mukase. Nesi nta kintu umuntu yakora ariko adakoze ibyo bintu. Ye nta kindi nkora. Ndiga nkataha ku mugoroba. Mani nubwo ndaza nkanabaya nkitamo kugira ngo ngize nta mpungenge mfite. Jesus. Oya. Urabaya. Cyane. Ubu windi ntabwo ujya bubu wanjye. Inzira kwa yabaye n'ameruka ari nini. Bijyamo sinayo byese. Nyiribyo. Rambirod. Zeri ndayikunda. Mbabwira indutira umugabo. Nta n'ikintu nkunda nkaya. Nk'amabyeyi ubundi abaye hafi. Zeri iraryoha ko yacyandikira byinshi. Titi? Titiana? Byaba saa 8 z'amanywa wageze kuki? Mbavuye gutanga amaturu ngo ujye narahasi umuceri urarya uryamye. Singo bibanuke. Urabona saa 8 z'amanywa. Ntabwo bindeba. Kuco byama kwa Mukase. Mukase kumuryama. Nagusize nohere naguhaye pasi yacyagisaza byagenze gute? Cyaje se pasi? Byananiye. Byakunaniye. Ndi nyoko se? Yari nyoko. Sundi ko asizaje ukaryamuka kukonesha. Wangurire. Mani bana mubunzanye ubufaranga bwo kwishyura inzu. Ejo uzahaha se? Nzahasi nkarakaza ugira. Ndetse warakanshakira. Ase Grace waje kujya mukandika. Ubwo butesi njye ntabwo njya ubu uzasubirayo. Mba nagiye uwo ari we wese sindeba isura sindeba ushaje sindeba iki pfa kwazanye ifito bro. Uraryanga se? Ngano tujyane. Ntabwo uryama kuri aya mano. Nari kwa Basco witeguriye nagusize musigira pase y'ikigabo gifite amafaranga mari. Izo zose bibaje mwe. Hari n'izindi nsize narinje kukureba. Ubundi byose byatewe na mama nsize kare. Nawe nayo waranyigeze. Nakuze nta mama nawe nzi nta data nakuriye ku kiraro mani ndiga mbyirute nishyura inzu waranzanaho imiteto ngo nyako nawe uranamuzi. Garaje ukanyamuka ariko kunsindira. Wangurema mba ndi kukubwira ibintu byagufasha watera imbere. Agnesi! Mama. Namubwira. Agne wandebe akaje nk'uko mfite.
ese yagime ibintu nakubwiye gukora wabikoze hari hasigaye akanya gatoya ahubwo ngiye kubisubiza sawa